Atangira, zamura ukuboko. Aya mashine. Le monde part en couille. Akanyanga mu Mutara ndakakuroga. Bakubwire, gitifu arihangana. Ngende ari njyewe ugiye kuba umugore w'uyu muntu, nahita ndivusingira imbere ya gitifu tutaranasezerana. Ureshya n'inkondo y'umura. Sohoka bale. Namubwira gitifu, uyu mugabo ni inzanga. Ase mwana, ubu ibiki meza? Ujya ubiteganya mu buzima ko uzakora igikwe? Brother, ibintu by'igikwe rero so ngo utekereje gute? Nyine ndakurebye mubona, urumva wambaye isuti inzu ku munsi w'ikirori nta bro. Buriya mwana, abajura turaberwa byateye. Mico ujya ubipanga ukavuga ati one day nzatamo umugore mba mufite mu Ama brother, nibyo bintu nari napanga mu buzima tu. Yego. Ntabwo nari nabimedita, numva n'ibiri kuba nanjye ngo mu gikwe ni iki, mbona ari ibintu birenze tu, mbona ari ibintu bitabaho ku isi. Ariko uzabikora kameme. Inshallah, kubera Imana, urumva, so Imana niramuka nyine ibikoze, urumva, nkabona akana kanyigonga ya nanjye nkakigonga kanje, nkahita nkirampira. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Sasa uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru? Uzwi muba muri kuneza twaducana utu wese. Here's 10 Yi! no Ya! Lionel Reka twikomereze gutya. Gado dushyizemo neza abantu batuye. Bimeze gute se? Meze neza. Wari unkumbuye cyane se? Eh. Nkuko nari ngukumbuye, ariko wabaye icyuki we. Narakeye. Warakeye. Maze iminsi najya mu gihuru guhinga. Nakoresheje ibintu byose, ndaza ngo nje gukodesha inzu i Kigali, none akazi nyine karahagaze. Ariko uzava. Umugabo umwe baramubajije w'umutwa atese ati tugiye kandi hano haruguru hari inyama zihari bazitwibye, sava twazibuze, sava ni sosaje. Le monde part en couille. Ese sava ni igiki ngo sava ni dogwe? Ngo bava n'iki? Ngo sava n'iki? Ngo sava ni dogwe, ngo ni dogwe. Ngo n'iki se? Nyine ibinyama byo mu nda yewe. Ahubwo ntubwasetse wapfuye. Ibinyama byo mu nda n'imbwa zibirya. Baba, nari gukumbuye. Wareka guseka se nibura? Umva, ntabwo naherukaga guseka. Eh. Ntabwo byoroshye. None se ntabwo uramenyera kureba muri kamera? Umva, ni ukuri ngiye kwa ko muri iyo filime batubuza kuyirebamo, nafashe ko nyine ntagomba kuyirebamo. None se ariko na mbere ntabwo areba muri kamera, vava? Oya, nyirebamo kuko iyo muri filime batubuza kuyirebamo. I know, ariko se ntabwo ushaka no kundeba nibura mu maso wowe? Reba Valentine, urabona atari mwiza? Murebe nyine. Yabaye mwiza. Nakugera mu maso. Reba Valentine mu maso. Mu maso? Murebe hariya. Utareba mu maso, ndeba fiyanse yanjye y'umuzungu. Gahanguka umutima. Reba muri kamera, ariko basi undebe. Kureba umuntu mu maso gutya dukubitanye amaso. Ako kayewe katurutse hehe? Nyine ni ukubera amaze iminsi ntahinga, ndi mu mujyi. Yego. Umuntu asa neza bitandukanye no kuba uri mu cyaro. Yego. Mbese filime barakwishyura nibura? Batwishyura nyine twa dufaranga duke duke. Tungahe se? Tutatumukira, tutanatumupfa. Surarizwi n'icyuma. Uzi ko bose gato gahembaga neza, ariko ahandi uhereye ambembera nda nubwo ndigurira isuti. Amafaranga ahembaga umuntu nda n'ikintu yamumarira. Kuvuga icyo, ibyo nibyo twavuganye. Ikintu kimbabaje, ndakamennye, karamenetse. Umwana wanjye, ndi kukumva karashwanyaguritse. Ukuntu kuriya ababyeyi baza batwita amazina amwe kubera situation. Njyewe ijyaga papa, sinzi ngo nageze ndira cyane, ariko sinkiri. Hari amazina amwe twari tugomba nko guhindura tumaze kuba nk'abakuru. Tiryoba rikimvuyeho, ariko bibaye bishobotse nozoryikuyeho. Ariko ntakunda ubwo ababyeyi barinyise sinkirira. Nawe bakwitiriye kadogo, uwo ntawomenya aho ntiwumva uko niyenda uba bari baratinze nko kubona nk'abana. Noneho ngo cyangwa waravutse uri nk'akana gato gato cyane, bama bakwitirira ngo kadogo. Ntukiri kadogo, wabaye nyarugabo. Ntimwamubona yemwe uku none ni kadogo. Kadogo n'umwana ukiyawe ukura ukiri nka mutoya. Nyarugabo yarubatse, sinaje mu bukwe bwawe, ariko ntimwamubona ko aberewe. None abagabo mwebwe mwirirwa no mu mageto y'abakobwa, murya nabi pe, murya susu yabo, munywa inkari zabo, mwirirwa murya ubupfunyika bw'ububyi bw'inuza bw'imbwa. Allah Allah nini kwa jini ya mikache kulikuwa nini bw'imbeba ngo bari kubahambirira aho ngaho. Abagabo bajya muri ghetto, abagabo muri ghetto z'abakobwa ibaze nibyo barya. Umuntu yamenya gute umugore utesha aba rero? Banza ubane nawe mutarasezerana. Buriya hari ingeso abazungu hari ingeso bagira. Muzungu mubanza kudigida akumva ko gahunda imeze agusaba ituruye. Kwiyamye ma. Kwiyamye sha. Ewe. Bita amabuno mato yirinda gusura. Reshya n'inkondo y'umura. Soka pale. Ibaze yakugira inama akagusubiza kwa mama Sandrine. Nta bwenge ufite. Ariko abanza kugupepera ukabana nawe. Otesa ntayo yagusabye. Ntayo yasabye. Ashobora kutayigusaba pe. Nta mwampaye. Iyi nta mwampaye. Manumve. Sibyo ko nawe ubishaka. Gahanguka umutima. Ni byiza pe washoboye. Iyo umuntu mukundana mukaryamana mutarakora ubukwe mbona wamusambanye. Ko ntago mamu na wowe at least ntago ntago nsubiza. Ntago mamu mwasambanye. Mwamukoze mwakoze urukundo. Umva baba n'iki bintu abantu basigaye babijyana. Dukora urukundo turasambana wowe. Byashyushye. Yarakubwiye ni igiye kuryoha cyakubira. Oya, ni ibihe bigoye biri mu bihe noneho. Okay, wihute usohoke ukomeze kutubwira uko bihagaze ikirere. Bamwe mu babyeyi bo mu mujyi wa Kigali rero baravuga ko bahangayikishijwe bikomeye n'ikintu bari kwita icyorezo cy'ubusambanyi mu bari bato. Biteye isoni. Ku buryo bamwe bari kwibaza abato gusa kuvuga ngo twumvikane, apana mu bakiri bato. Noneho ibintu bimaze kuba iwana akaduruvayo, tumvikana ni akaduruvayo. Ni ukuvuga ngo ikintu cyitwa ubusambanyi bwo bureze mu bakuru, mu bato, mu bakecuru, mu basaza, ni ibintu biteye isoni mu mfurere. Naho nabonye hari impaka zadutse bavuga batari se ababyeyi bamwe batinyuke bajye bapfunyikira udukingirizo. Akwiyamye ma. Akwiyamye sha. Ewe. Bita amabuno mato yirinda gusura. Ayiwe, kuri kose iyo asuza arisebya. Ayiwe. None se Shake, inyungu irimo ni iyihe? Kubanza kuryamana kugira ngo umenye. Afazari buriya. No kubanza kumenya, niyo mutaryamana, ariko mukabanza mugakundana, mukamenyana, akakumenya, mukagendana, mukararana, mukagira gute, urumva byibura ukabanza ukareba uyu muntu se afite hari abantu rwose pe, Sabe, ndabikubwiza ukuri, baguye mu mazi abira. Kandi umuntu ntabwo uzamurebesha isura, izi sura mwirukanyira nta kintu kirimo. Nicyo kibuno ushobora Wirukanyira gusanga akagore kibagishije. keza, ariko gafite umwaku, gafite ibisirani, katigeze katana kakaraba n'umukundi. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka, abantu dusekeje, reka tubasengere, Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Domora. Kivu ya makende makatu kiwerewere. Tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'iryo tukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma, ugende ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyaguhora kugobana bazaneza imbere. Nanjye njye nimbona yuko nambaye ipataro ya cy'ubutangiza nyaguhora ku ngoma, nsebye nk'ingingo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa byiza cyane, kuraje kuraje. Limoni parankwi. Isa 12 kuryama byananiye. Bonjour dale, ese waramutse ute mami? Njyewe ibintu ni insazi, slowly slowly.